Shimwa Mana, shimwa, shimwa Papa, shimwa, shimwa, shimwa ibihe byiza, shimwa igitondo cyiza, shimwa kuramuka amahoro, shimwa. Rirarema, ijambo ry'Imana rirarema. Ijambo ryawe ni ukuri, iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera. Haleluya! Hagari umuntu mwibeshye, ivuze irabikora. Rurema, haleluya! Elohimu niryo zina ryawe. Rurema, uri Imana rurema, irema ibitariho bikabaho. Haleluya! Ivuze irabikora. Oh, Rurema niryo zina rye, ijambo rye rirarema. Shimwa Mana, shimwa ko iyo uvuze bikoreka, shimwa ko iyo usezeranije usohoza, shimwa ko wowe iyo uhagurutse, haleluya, ijambo ryawe ari ukuri, urikorera mugakora. Iyo turyizeye risohozwa ku buzima bwacu. Haleluya! Rurema niryo zina rye. Haleluya! Ndagushimiye kubw'ijambo ryawe. Ijambo ryawe niko kuri, niko kuri gusesuye, niko kuri gutomoye, niko kuri gukwiriye. Rurema niryo zina ryawe, Elohimu, Imana irema. Haleluya! Amazina yawe Mwami, Elohimu, Elohimu we. Haleluya, amina. Shimwa Mana rurema, shimwa Mana ivuga bikaba, shimwa Mana irema ibitariho bikajyaho, shimwa Mana iremera abana mu nda zacu, shimwa Mana yibuka. Haleluya! Shimwa Mana irema inzira ahatari inzira zikajyaho, shimwa Mana ishyiraho ububasha, shimwa Mana, shimwa Mana, shimwa Mana, shimwa Mana ituremeye iki gitondo. Uri Imana irema, uri Imana irema, urarema wowe. Turemeye uyu munsi ngo tuwunezererwemo, waturinze igicuku cyose, tubyukanye indirimbo y'ishimwe. Ijambo ryawe rirema, aho ngaho niho duhagaze, aho niho twizereye, aho niho twicaye, aho niho twuzuriye umunezero. Shimwa, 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 shimwa wowe uca inzira. Haleluya! Shimwa, shimwa, ijambo ryawe ni ukuri. Haleluya, haleluya! Ijambo uvuze rirarema, rirema amahoro. Ijambo uvuze rirema, rirema, rishyiraho, rishyiraho, rishyiraho. Wowe, wowe, wowe Elohimu, Elohimu we, shimwa, himbazwa, himbazwa iki gitondo, himbazwa n'ibiriho, himbazwa n'ibyo waremye byose, himbazwa, shyirwa hejuru, shyirwa hejuru. Haleluya, haleluya, haleluya! Ijambo wivugiye urikurikirana imyaka 1000. Niyo mpamvu tugira ibyiringiro ko hari icyo watuvuzeho kandi tuwatuvuzeho. Icyo nicyo gitumye turama, icyo nicyo gitumye twongerera iminsi yo kubaho. Haleluya! Turagushimiye ko tutagendera aho gusa, ahubwo hari icyo uvugana natwe, hari icyo tuvugaho uyu munsi, hari icyo ugambiriye kuri uyu munsi, hari ubuntu bw'umunsi watumanuriye. Ushimwe, turagushimiye kubw'ijambo ryawe, turagushimiye kubw'ubuntu. Icyubahiro kibi cyawe, izina ryawe rishyirwe hejuru. Haleluya, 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 haleluya! Komera Yesu amashyi ahantu uri. Haleluya, haleluya! Imana irema ibitariho bikabaho, ijambo rye rirarema, ijambo rye rirarema, rirarema. Elohimu, rimwe mu mazina y'Imana, Elohimu, Imana irema. Umwami ahimbazwe. Ndashima Imana iki gitondo ko ari Imana ituremeye umunsi, ari Imana ituremeye ubundi buntu bwo kubaho, tukaba tubyusa tugihumeka, ni ubuntu, turabishimira Imana. Reka tujye gusoma muri Yoshuwa ijambo ryacu ry'uyu munsi turi buhagararemo, icyo Imana ituvugaho muri iri jambo, hanyuma akaba aricyo kiremeka. Yoshuwa igice cya 3, umurongo wa 7. Yoshuwa igice cya 3, umurongo wa 7. Imana ihimbazwe. Reka nsome. Umutwe w'amagambo w'iri jambo uravuga ngo: "Yoshuwa ajya kuri Yorodani, Uwiteka amukomeza umutima." Yoshuwa ajya kuri Yorodani, Uwiteka amukomeza umutima. Uwiteka abwira Yosuwa ati: "Uyu munsi ndatangira kugukuza mu maso y'Abisiraheli bose, kugira ngo bamenye yuko ndi kumwe nawe nk'uko nabanaga na Mose." Ndagira ngo uyu munsi wisengere Imana igukuze. Bwira Imana igukuze. Uwiteka abwira Yoshuwa ati, ijambo ry'Imana Yoshuwa araryumva, rivuzwe n'Uwiteka. Hareruya! Ijambo rye ribwira Yoshuwa. Uwiteka abwira Yoshuwa ati: "Uyu munsi n'uyu ndatangira kugukuza mu maso y'Abisirayeli bose, kugira ngo bamenye yuko ndi kumwe nawe nk'uko nabanaga na Mose." Murabyibuka neza mu gice cya hano muri Yosuwa igice cya 1, ko Imana yari yarahagurukije Mose kugira ngo ajyane ubwoko bwayo mu gihugu cy'amasezerano. Hanyuma bigeze hagati, Mose arapfa. Mose apfuye, biba ngombwa ko hagomba undi wo gukomeza urugendo. Ndagira ngo nkwibutse ko kuba hari ibyapfuye, kuba hari uwapfuye, bidahagarika umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Hareruya! Bidahagarika isezerano ry'Imana. Icyo Imana yarasezeranije Abisirayeli cyari igihugu cy'i Kanani. Kuba Mose apfuye rero ntibivuga ngo urugendo rurahagaze. Hareruya, hareruya! Ntidutinye, ahubwo tubwire Imana idukuze, idukuze uyu munsi. Dukure mu gusenga, dukure mu kuvuga ubutumwa, dukure mu kuba amaso, dukure mu kwirinda, dukure mu mwuka no mu mubiri, dukure ibitekerezo by'ubwana bivemo, amasengesho y'ubwana avemo, ibintu nk'ibyo by'ubwana bivemo, ahubwo dukure tube abagabo nyabagabo bo guhamya Kirisito, tube abagabo nyabagabo bo kwamamaza Kirisito. Hareruya, hareruya! Mose yarapfuye, ariko urugendo rw'Abisiraheli rwarakomeje. Mose yarapfuye, ariko umugambi Imana yari ifite ku Bisiraheli ntiwahagaze. Ndagira ngo nkubwire rero nawe, nubwo ubona yenda hari ibyari byapfuye, yaba bari kugufasha bakavaho, yaba ibyo ubona yenda kuvuga ati ahantu ari kuhabona ikintu runaka bigapfa, wigira ubwoba. Iyasezeranye nawe niyo kwizerwa, iyasezeranye natwe niyo kwizerwa. Iracyari ya Mana, iracyari ya Mana ifite inzira ibihumbi, iracyari ya Mana itabura aho icisha. Iyahagurukirije Mose, iyahagurukije Abisiraheli Yoshuwa Mose amaze gupfa, iracyari ya Mana. Ndagira ngo ugarure ibyiringiro mu Mana iki gitondo. Hari ibyapfuye, humura, humura. Wowe gusa icyo usengera uyu munsi, bwira Imana igukuze. Ibitekerezo bishaje ubireke, ibyo gutinda kuri ibyo byapfuye ubireke, ahubwo ubwire Imana ngo: "Nkuza." Uwiteka ari buhagurutse, Uwiteka ari buce indi nzira, Uwiteka ari bugire icyo abikoraho, kuko ni Imana y'inzira zirenga ibihumbi, ni Imana y'amaboko maremare, ni Imana ikomeye yitwa El Shaddai, bisobanura ngo Imana ishobora byose. Haleluya, haleluya, haleluya! Ufite umuntu wari ukomeye mu buzima bwawe, wari ugufitiye umumaro, agapfa, haracyari ya Mana. Imana yo ntabwo ipfa. Amasezerano arakomeza. Ijambo yavuze, niyo ndirimbo dutangiranye ngo ijambo rye rirarema. Iryo jambo nyine ngo Uwiteka ararikurikirana imyaka, ibihe n'ibihe, ibihumbi n'ibihumbi. Icyo atuvugaho, icyo yasezeranye natwe, icyo yagambiriye kuri twe, icyo ashaka gukora kuri twe, nubwo twabihanamanga ibyo twari dufite by'isi twari twitwaje, bimwe bigatakara, ibindi bigapfira mu nzira, kuko nyine turi mu rugendo, ariko. Ariko hari Imana igihagurutsa ubundi buryo, hari Imana igihagurutsa abandi bantu. Abagiye ntubatehe umwanya, ibyagiye ntubiteme umwanya, ibyapfuye ntubiteme umwanya, abapfuye ntubateme umwanya, ahubwo reba kuri Kirisito, reba kuri Yesu wazutse. Hareruya! Reba kuri Yesu, wa wundi uvuga ngo baho, wa wundi uvuga ngo ndagukomeje, wa wundi uvuga ngo ndi kumwe nawe, wa wundi udasinzira, ahubwo ahora ashaka icyatuma tugubwa neza. Aha naho niko Imana yashakaga icyatuma Abisiraheli bagera i Kanani, kandi Yoshuwa yabagejejeyo. Kuba Mose apfuye ntibivuga ko Uwiteka atazasohoza amasezerano. Kuba Mose atakiriho ntibivuga ko Uwiteka dutaye. Hareruya! Ongera ugarukane amasezerano yawe, ongera uhagarare hahandi, ongera wibuke bya bindi Imana yavuze. Kuba ababyeyi bapfuye ntibivuga ko umugambi w'Imana uhindutse. Hareruya! Kuba umugabo apfuye ntibivuga ko umugambi w'Imana uhindutse. Kuba bakuru bamfashaga bagiye, cyangwa se bakanagenda, cyangwa se bakanabihagarika, ntibivuga ko icyo Uwiteka yasezeranye kirangiye. Oya we, oya, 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 birakomeza. Ni Imana y'amasezerano, ni Imana itivuguruza ku ijambo ryayo. Icyo dusabwa, yabwiye Yoshuwa ngo uyu munsi ndagukuza. Senga Imana igukuze, igukuze mu gusenga, umenye uko ubisengera. Ahubwo ubwire, ujye imbere y'Uwiteka, ubwire Uwiteka ati: "Wite, wari warampaye runaka, wari warampaye ibi bintu ibi n'ibi, wari waranciriye inzira iyi n'iyi, none birapfuye, narinje. Gira ahandi umpfumurira, gira ahandi uncira, gira ibindi uhagurukije, nk'uko wahagurukirije Mose Abisiraheli, nako uko wahagurukije Yoshuwa Abisiraheli Mose amaze gupfa, nanjye ndengera. Fungura indi nzira, fungura undi, zana abandi bantu, fungura ikindi kirere, fungura, fungura, ugende ufunguze." Ni ukuko nuzaba ukuze, uzajya umenya uko usengera ibyawe, uzajya umenya uko ubibwira Imana, ubitondeka ku murongo. Tubwire Imana idukuze. Dukeneye gukura mu mwuka, dukeneye gukura mu mubiri, twe kugwingira nk'abana ba Rasheli. Oya, twe ntituzagwingira, ahubwo Uwiteka agiye kudukuza, dukure mu kumenya ijambo, kurisoma, kuryumva no kurisobanukirwa. Hareruya! Dukure, tumenye ngo Uwiteka adushyize ku rugero rukwiriye. Reka twisengere uyu munsi, ubwire Imana ngo: "Mana, nkuza." Kandi ukaba uzi ko wari utewe ubwoba n'ibyapfuye n'abapfuye, ukagira ngo birarangiye, ndagira ngo nkwibutse ko bitarangiye, ntibirangiye. Ahubwo girira Imana icyizere, ihane, ugarurire Imana icyizere, wongere ufate ibyo yakubwiye ubikomeze. Ijambo rye rirarema, ntahinduka. Imana ntihinduka, iracyari ya yindi yuzuye urukundo, iracyari ya yindi yuzuye imbabazi n'ubuntu bwinshi. Hareruya, hareruya! Umwami yamamare. Uri mwiza Mana, uri mwiza gitare cyacu. Turisengeye uyu munsi, twuzuze, dukuze, dukuze Mana, nkuza, dukuze, dukuze, dukuze. Turifuza gukura. Wakujije Yoshuwa, hareruya, Mose amaze gupfa. Ibyo ngibyo, kuko warakujije Yosuwa, byatumye urugendo rw'Abisirayeli rukomeza. Natwe dukuze. Hari aho twari tudindiye kubera ko hari ibyapfuye, hari aho twari tudindiye kubera ko inzira zapfuye, hari aho twari tudindiye kubera ko abo twari dufite bavuyeho, abandi barahagarara, ibindi inzira zirafungwa, ubundi buryo burahagarara. Ariko wowe Mana yahagurukirije Abisiraheli Yoshuwa, natwe Mwami, fungura ibindi birere, fungura izindi nzira, fungura abandi bantu. Dukuze mu mwuka Mwami, dukuze tumenye gusoma ijambo, dukuze tumenye gusenga, dukuze mu kwizera, dukuze mu kwihana, dukuze mu kubana n'abantu, dukuze tuvane mu bubebe, mu byapfuye. Ibyo ngibyo twe guheranwa n'ibyapfuye, ahubwo tumenye ko duhagurukire mu gihe nk'iki. Nk'uko Yeshuwa yagendaga anesha, natwe tuneshe. Nk'uko Yeshuwa yagendaga imbere y'Abisiraheli akabayobora, natwe duhagarare mu cyo uvugana natwe. Urakoze Yesu, ndagushimiye Papa, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Uyu munsi twakire gukuzwa nawe. Haleluya, haleluya! Uyu munsi twakiriye ubundi buntu bushyashya bwo kugirirwa neza nawe, nk'uko wagiriye neza Abisirayeli ukabahagurukiza Yeshuwa, ko natwe hari izindi nzira ufunguye, ko natwe hari ibindi uduhaye, ko natwe hari abandi bantu uzanye, ko natwe hari ubundi buryo uzanye, kubera kuri Imana idakangwa na biracitse. Erega Mose apfuye buriya cyari ikibazo, ariko wowe Uwiteka uzana igisubizo, uzana Yeshuwa nk'igisubizo, natwe dushyirireho igisubizo buri saha ya buri munsi, igihe igisubizo cyawe. Buri buntu bwa buri munsi buzanane n'ibisubizo by'ibyacu twari dukeneye. Urakoze Mwami, amen. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer.